ndagira ngo wibwize ukuri muri aka kanya wibaze iki kibazo ngo kuva bwacya kuva mu gitondo uyu munsi ni igihe kingana iki namaze kuri telefone yanjye. Ntabwo nkubwiye ngo icyumweru cyashize, ntabwo nkubwiye ngo ukwezi kwashize, oya, uyu munsi wibaze ngo kuva bwacya ni igihe kingana iki namaze kuri telefone yanjye. Nibyo telefone iradufasha mu bintu byose dukora buri munsi, guhamagara, kohererezanya ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Telefone koko ni igikoresho, ndetse mu mvugo z'iki gihe utanayifite nta watangira kuvuga yuko wagoswe. Ariko se abahanga babivugaho iki? Ubundi abahanga bavuga yuko telefone yahindutse umujura ukomeye, umujura w'ibikirero, umujura w'igihe cyacu, umujura w'iba imbaraga zacu, umujura w'iba hazaza hacu, ndetse n'imbaraga twakoreshaga twita ku kintu runaka. Telefone izi ngizi dufite, iki gikoresho twita ko ari cyiza, basigaye bavuga yuko cyahindutse ahubwo ikiyobyabwenge gikomeye cyane. Wongera utekereze kuri iki ngiki. Ubyutse mu gitondo, mbere yuko usenga, mbere yuko ukora utuntu two kwirambura kugira ngo uze kwirirwa umeze neza, umunsi wawe uze kugenda neza, ufashe telefone yawe. Iminota 5 ihindutse iminota 30, iminota 30 ihindutse isaha uri gusikoroninga. Ubundi igihe cyose waza kunamukira ukavuga naye ndi kureba ibijya mbere, ugasanga igihe cyagucitse, ugasanga amasaha yagukuranye, ndetse n'icyo gihe waviriye muri telefone ubwonko bwawe buba bwamaze kunanirwa. Dufashe urugero, hari umuntu ushobora kuba uzi watekereje gukora ikintu runaka, cyangwa nawe wenda ukaba waragitekereje uri kunyumva ukavuga ati njyewe iki gihe kingana gutya, iki cyumweru, uku kwezi, uyu mwaka, cyangwa se uyu munsi nzaba nkoze ibintu bimeze gutya, nzaba nkoze ibintu bingana gutya. Ariko ugasanga byamunaniye kubigeraho, ubwo ari kujya avuga ati nabuze umwanya. Kandi wajya kureba ugasanga wowe ubwawe hari nk'amasaha 6 ku munsi cyangwa 4, hagati ya 4 na 6 ku munsi ushobora kumara uri kuri Instagram, uri kuri TikTok, uri kuri WhatsApp, uri ku ma status, uri kureba ibintu hirya no hino, scrollinga, ureba ibintu byinshi bidafite akamaro. Ugasanga cyagiye wihaye kigeze nta kintu ufite wakereka umuntu ngo umubwire ati dore iriya ntego narayihaye, none dore iki gihe n'iki nahise nyigeraho, dore nihaye intego yuko amezi 2 nzaba ngeze kuri ibi ngibi, none nabigezeho. Ugasanga nta kintu wakereka umuntu koko wagezeho, ku buryo nawe yareba akavuga ati uyu muntu yari yateguye, hari icyo yabashije kugeraho. Wajya kureba ugasanga imyaka itambutse ari myinshi cyane, iki nta kintu umuntu ajya ageraho, cyangwa nawe ubwawe, cyangwa nanjye uri kuvuga, ugasanga nta kintu tujya tugeraho, kubera yuko igihe cyacu cyinshi tukimara mu bintu bidafite akamaro, tukakimara tureba ibintu bidafite akamaro, kandi hari ibintu byakagombye kuba biri kutwinjiriza tutari gukora. Muri aka kanya tekereza wibaze ngo aya masaha nakoreshaga mfusha ubusa nkayakoresha mu bintu bidafite akamaro, ndamutse nyakoresheje niyungura ibindi bumenyi bushyashya, nkayakoresha menya ibindi bintu bishyashya, nkayakoresha mpanga ibindi bintu bishyashya. Ese muri iki cyumweru naba ngeze ku biki? Ese muri uku kwezi naba ngeze kuki? Ese imyaka 2 izaza naba ngeze kuki? Nawe urahita wumva icyo gihe wazaba uri kureba ukavuga ati ese ninjye ugeze aha ngaha, ninjye umaze gukora ibi ngibi. Nyine nawe ubwawe ukumva uriyobewe, ukumva wabaye igitangaza, wakoze ibintu byinshi bikomeye cyane, ukumva ubuzima bwawe bwarahindutse. Ndetse n'ukureba wese yazajya avuga ati uyu muntu yarahindutse nkurikije ukuntu nari muzi. Ndetse nawe wagenda ukumva kugenda uvuga ati maze kuba umuntu w'umugabo, cyangwa se niba ndi umukobwa amaze gusobanuka. Ahangaha iyo turi kuvuga ntabwo tuzajya tugenda tubogama, oya, abahungu n'abakobwa twese turi kimwe, tuba turi kwibwiriza ukuri kugira ngo turebe ahantu ibintu byapfiraga, tunikosore kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze kugenda neza. Reka mbabwire rero ngo mukomeze kunkurikirana, mukomeze kuma subscribe. Iyi ni channel ya God Entertainment, hagiye kujya hanyuzwa ibiganiro byinshi bitandukanye umunsi ku wundi. Rero kugira ngo dukomeze kubana, ndabasaba kugira ngo mujye mu subscribe, mukoresha ndetse na like, ndetse n'ibitekerezo byanyu birakenewe kugira ngo share cyangwa channel ikomeze kugenda ikura gake gake. Reka rero mbabwire ngo naho utaha ibindi